niko nabonye babisobanura ejo bundi bonyine bari abayobozi niba ari komisiyo yabo bashizeho baravuga bavuga ko yibwiye guwa mugani bavuze ko nta buyobozi bw'uruzinduko ruhaba ariko nubwo abasore bose bo muri Kenya babarizwa muri SDC niko babisobanura nubwo batishyiriyeho inzego zabo z'ubuyobozi ariko muri ibi bihari bagende bicarane n'abariya ba Emizo n'abariya bose ba Garasi na ba mwarimu ibishoboka abanyamurenge bakeneye kuganirirwa dukeneye gutumira abanyamurenge iyo bari bahagaze bari bakoze nka kujya baza bakora bagahurira mu masteki bakaja mu bisirimba kuja mu yunda kuja kuri bimba n'ibindi abanyamurenge bagomba kuza bahunga bagakora ibiteganyo zo kuganira iyi ni injyane yo kuvuga ngo njewe ndi mahoro umuntu wa mituwalite ni satani ni adui ntakunda ubwoko njewe ndi mituwalite umuntu muri mahoro ni FCD ni FPR Imuhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge ku mutima ndashaka mani ibyo ubona si byo gukina. Shuti bavandimwe turabiyegereje, iyi ni Imuhira TV. Reka tubashimire mwebwe mudasubira gukurikirana ibiganiro byacu. Iyi ni Imuhira TV. Imuhira TV hari zose biri izi. Tukaba tugiye kuganira n'umutumirwa wacu, turi kumwe nawe ku murongo. Rero mbere ko twinjira mu kiganiro, reka atwibwire hanyuma dukomeze ikiganiro cyacu. Murakoze cyane. Nitwa Shinga Alexi. Aba ndi umugabo wubatse, mfite umugore n'abana batatu, ntuye muri Amerika mu ntara ya Iowa. Murakoze. Urakoze cyane. Shinga, ukaba umaze igihe kingana iki muri Amerika? Murakoze, umaze imyaka itandatu. Imyaka itandatu. Umaze kuba umunyamerika kabisa. Urakoze. Rero muri Amerika tuzi ko hariho mitwalite zibiri, wowe ubarizwa mu yihe mitwalite? Njye mbarizwa muri Banyamulenge mitwalite. Banyamulenge mitwalite. Kubera iki wagiye muri Banyamulenge mitwalite kandi amakuru twumva ari uko Banyamulenge mituwaliti nta bikorwa igira nta mirimo ikora, aho nawe ntiwashatse guhunga gutabara imuhira? Aba imirimo si muri mahoro cyangwa se imirimo ko imirimo igira umuntu ku giti cyiwe, ariko igira umuryango mu makuru kandi tu. Kandi niyo mirimo turayikoreraho turi muri mituwalite nta kibazo tugakora mu kosa ndetse niyo tunakora cyane kurushaho kuko nk'inkunga twatangaga muri mahoro usanga atari byo dutanga iyo nayirenze umubare ariko mu bivugwa bivugwa ko Banyamulenge mituwalite nta hantu ubufasha bwabo buraboneka cyangwa se imirimo yabo igaragariye. Ni ibinyoma ababivuga barabesha. Waprovinga gute ko ari ibinyoma? Ni ibinyoma kubera ko twebwe tuyibamo mituwalite abayobozi bazaduhereza amaraporo y'ibyo twakoze. Rero niyo amahoro igenda yerekana amavideo y'ibyo bakora, ntabwo mituwalite nayo igomba gukora uko amahoro yakoze. Twe dufite sisiteme dukoresha, twe dukoreramo, dufite uburyo twubakitse wenda butameze nk'uko amahoro yubatse n'uburyo dukora mu bishobora kuba bitandukanye nk'uko amahoro ikora, ariko twese abagabo bose duhuriye muri mitoroke tugakora twese nta abo hano gutabara mwene wabo ari mu kanya tawe biriya bavuga ni abanyabinyoma n'abantu ni babuze uzo bavuga. Urakoze cyane. Ashinga, uri umusore, kubera iki wumva uri proud yo kuvuga ko ubarizwa muri Banyamulenge mituwaliti? Kandi Banyamulenge mituwaliti ubu nyine isa nkaho hari abanzi, kubera ko uri proud yo kuvuga ko ari ubarizwa? Nuko ari Abanyamurenge, kuko ari umuryango uhuriyemo n'umunyamurenge gusa. Naho iki kintu
mpamvu rero ntaba proud kuko ndi mu muryango w'abanyamurenge ntakindi cyotuma ntawubamo nyine niko narihisemo. Iki kintu cyo kumva ko uyu muntu afite imitekerereze runaka bahita bakubwira ngo wowe uri muri mutuality, kubera iki cyane cyane iyo mvugo bisa nkaho bita bisa nkaho ari igitutsi? Ni ibintu abantu bishizemo, ibintu abantu bashize mu bitekerezo byabo, kandi wenda reka mbisobanure neza kuko ndumva wenda kigana kuri kibazo nakagombye gusubizaho. Buriya iriya ntambara yo kumva ko umuntu ari muri mitobo riteye habaye imanzi y'ubundi ndano bacana naho muri mahora yo babivuga bumva kuri muri mitwarite bakumva ko bataye umurongo, bakumva ko utakiri ku murongo, ariko biriya ni imyumvire. Kandi impamvu habaye mitwarite hari wenda abayobozi ba mitwarite bagira zisobanura, ariko hari n'ibindi bitekerezo ibona abantu birwa bapfa ngo biri mitwarite birimo aho bibaza ngo bapfike, kandi bafite ikibazo kimwe batabara iwabo, bakunze iwabo bose baririra iwabo batabarije iwabo, nibagira ngo nibonje bone izo bapfa wenda abantu bagenda bapfa n'imyumvire itandukanye, bamwe bidashobora kuba bashyigikiye ko kimwe n'abandi bagashyigikira iyindi mu buryo ikibazo cy'iwacu gihagaze, bamwe bazumva ukwabo abandi bakazumva ukwabo, wenda ari nk'uwo murongo batumvikanaho gusa, ariko nta ubundi nta banyamurenge bavukana. Iyo umuntu agize ibyo agenda aramusura, umuntu yagira ubukwe mugenzi we akamutahira, baniyambaza n'umuntu akagufasha nk'uwo muvukana. Numva rero nta izo ntizaraza abantu ku ijoro umuntu yavuga ngo kubera ko ndi muri mitwarite ngo ndiyaduye ngo ndigito, ni amagambo mabi kandi ni amagambo adafite gutesha agaciro cyane. Urakoze cyane. Uwo musore hari abasore batabarizwa muri mahoro, batabarizwa no muri banyamurenge mutuality, abo basore bakavuga ko ari aba mutuality, nawe ukaba uri umusore ubarizwa muri mutuality. Mutuality mufite urubyiruko rwanyu rutari ruriya ruherutse gukora umukutano? Yes, urakoze. Ya mitwarite dufite urubyiruko rwacu dukorera muri mitwarite, hanyuma nkuko urabona ifite urubyiruko rwayo, hanyuma hari abasore nabo bakoze urubyiruko rwabo ngo bigenga nabo bari aho, ntabwo bakorera muri mitwarite kandi ntabwo bakorera muri mahoro. Sinzi impamvu bazabahuza na mitwarite kandi bikavugwa n'abantu bo muri mahoro, ariko twebwe tutaravuga ko bakorera muri mahoro. Sinzi icyo kintu kandi ubwabo barabyisobanuriye, nabonye perezida wabo yabisobanuye ngo badakorera muri mutuwarite, ngo bataba muri mutuwarite, ariko bagakomeza bakabibatsindaho ntawe umenya impamvu. Ariko bariya basore nyine n'abarigenga bafite ubuyobozi bwabo bonyine bishiriyeho bifatira ibyemezo byabo, natwe muri urubyiruko rwa mutuwarite bisanzwe tubarizwamo. Urakoze cyane. Ubu nyine hariho muvema cyangwa se hariho gutekereza kw'abasore kuba ngo bahure baganire, tuzi ko uri umusore w'umurwanashaka, ariko hakaba hariho ibintu umuntu yavuga ngo ni intambara, aho abasore bagira ngo bahure baganire hakazaho abantu basa n'ababarwanya. Iki kintu wowe ugifata gute, ucakira gute, kivuze iki kuri wowe? Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Ndibaza ko ibi bintu byiriwe no ku mbuga bizunguruka bizaba bibera muri Kenya, ni ibintu bibi biteye isoni kandi bibabaje umuryango, kandi bigenda bibera ku isi, bagenda bazereka isi, bereka isi amacakubiri dufite twe ubwacu, ni ibintu bibi. Ibintu zatangiye hano muri Amerika bagenda barwanya bano basore, babonye ko itangazo rya Derek basumba abuza ababyeyi kwitabira ibiganiro by'abana babo muri Dimoyi muri ayo. Ibi rero birasa na birazo muri Kenya. None se nabonye abo bita ba Gaston Irunga
bavuga ko kuva abantu bageze muri Kenya nta ruzuko bwigeze rubaho ariko umunsi bari abasore nabo bigenga bateguye imunsi bari abagabo nabo bahita bashiraho undi munsi ibintu mbese byo kubarwanya byo kwitambika abandi bantu nze nka bunga nta bintu ni bibi ibibi bagomba kubireka abasore bagakora izo bumva bashaka ko nta muntu bari kugambanira ko nta muntu bari kugirira nabi ndi gituma ababyeyi batareka abasore ngo bisanzure bakora ibyo bashaka batangaje ko bagiye kurwanya siberika ikintu bana munyamakuru mbona ni satani yatwikiriye kandi bariya aribo bayazana narabivuze ubushize arabana bibwiye ndababwira ngo ikibazo cy'iwacu kimurenge nta munyamurenge n'umwe ugifitiye igisubizo ukuye imana yo mu ijuru n'abapanze iriya ntambara wenda nabo sinzi uko babifitiye igisubizo ariko niyo mpamvu umunyamurenge wese afite uburenganzira bwo kuvuga ku kibazo cy'iwabo no gukora uko ashaka nta muntu n'umwe ufite gutekereza undi muri iki kibazo twahuye na cyo cy'iwabo kuko niyo nafage tugira imitekerereze itandukanye niyo mpamvu rero buri muntu wese agomba kumva igitekerezo cya mugenzi we n'icyifuzo cya mugenzi we akakimwubahira kuzageza tugeze ku mahoro urakoze cyane iri hangana kuvuga ngo abasore bamwe barahagurutse bakore icyari cyarananiranye cyangwa se ikitari gihari abandi basore bagahaguruka batagamije gufatanya n'abahagurutse ahubwo basa n'abagamije n'abari guhangana bamwe bashyira iminsi hariya y'umukutano abandi bagashyiraho iminsi nk'aha iri hangana ubona wowe rituruka he riva kuki nta handi riva ni muri ayo macakubiri nyine niyo macakubiri rero noneho aba baza aba barwanya ibikorwa by'abandi bantu nibo bazabaza bakica aba ngaba baba barwanya ngo nibo banyamacakubiri noneho uwo ariwe umunyamacakubiri ukamubura bose bakicana ba mwana ngo bajye bazane amacakubiri aba nibo bazane amacakubiri ariko ngamubwira abantu nkababwira ngo umunsi madame Adele Kibasumba ahaguruka njyewe nkambivuga kandi nzabivuga ku bikamyamurenge babonyamahoro nubwo azaba atakiri umuyobozi iryo jambo se nzabyibagirwa umunsi ahaguruka akavuga ngo guhera uyu munsi ngo ntabwo bagomba gufasha afande shaka na musaraba ari ku rugamba ari kurwanirira ubwoko ngo ntabwo bagomba gufasha abana be cyangwa se abantu bari ku rugamba sero nuko bafasha abandi bantu numva nta kindi barimo bafasha ko ari ukubaha icyo bagomba kurya uko bagomba kuko baza barwanira ubwoko ariko umunsi uriya mudamu uhaguruka akarema iryo jambo ry'amacakubiri abanyamurenge barabisuzuguye ntibabiha umwanya ntibabitinda ariko dore aho bitugejeje kuranyuma dore aho bitugejeje nizo bakuye bamaze kuvuga kiriya kintu babonye ko abantu bacikagurutsemo abantu bacikagurikamo ndetse abantu bagerageza gushaka uko bahura bavuga ko kiriya kibazo barashanga n'ubu mahoro yarashanze kidashobora kubikora hari kwifasha abandi bameze nk'ashaka nawe aho rero niho amacakubiri yaturutse niyo mpamvu hagenda haba tugeze naho tutumva kimwe iriya ntambara iri iwacu murenge buro kimwe bamwe bakavuga ngo umwanzi ni leta abandi ngo ni leta itabara abandi ngo ni mayimayi abandi ngo ni monisiko abandi ngo ni ushobora kuvuga ko ibyo bintu uko kubona buno bwicanyi bukorerwa abanyamurenge kubona bitandukanye byavuye mu kufasha bamwe ntibafasha abandi none se nza nibaza impamvu batafasha uriya muntu hari aho Adele Kibasumba bisobanuye ngo ntibemere gufasha umutwe wa gisirikare ariko nibaza abandi bafasha bo ni iki ibyo twarabisobanuye cyane iyo ni ibintu bavuga gusa ariko hari uwari wamutumye ngo aje kubafasha narangize avuge ngo yafashe umutwe wa gisirikare cyangwa icyo yagombaga kureba abana bari ku rugamba barwanira ubwoko
ariko nkuvuga ngo ica abantu bapfa nuko kose ico ni kimwe ico ni kimwe kuko iyo mutumvikana mu rugamba nti mugomba nyine kumvikana mugomba gucika gukamwa uko bihangira hehe nizi muvema yo gushiramwe kw'abasore ubihuza gute ko bisa n'ibintu bidahuye impamvu bihuye ni ya myumvire ni ya myumvire none se aba basore sabanye murenge kubera iki abasore abanye murenge bashinga uruziko rwabo rwigenga ni iyihe mpamvu bataguma mu babo ni ya myumvire wenda babona ko batumva ibintu kimwe batabibona kimwe wenda hari inzitizi iwo wenda bafite gukora barumva ari ikintu bashaka gukora badafite umuntu ubarihe ubategeka ngo umukore gutya iyo bafite uburenganzira bonyine bwo kugira ibyo batekereza mu mitekerereze no mu bikorwa ntawe ubakoma imbere bafite icyo bahagaye ntawe uzwa mu kintu adafite icyo yagaye ubwo wenda abayobozi babo bashobora kuzabibasobanurira ariko niko mbitekereza urakoze cyane wowe iyo ubona iyi muvuma y'abasore kuvuga ati tugomba kuba abasore b'abanyamurenge bafite indangagaciro za kinyamurenge ariko bikanga bakagwanywa nabo kabashigikiye ibi bintu ubona bituganisha biratuganisha mu macakubiri wa mugani ubona akomeje kubivuga ntabwo izantangara ubwoko bwacu iyo tubona ikintu kiba rimwe kabiri gatatu abantu bakagisuzugura ariko abantu ntibicare ngo abayobozi niba ari abantu batugira niba ari abaki bicaza abantu niba ari abapasitori bicaza abantu kuko ingona je abayobozi dufite ba mbere nk'uko n'abapasitori kuko abapasitori nibo bantu bagira abantu mu makanisa benshi ndetse n'aba bayoboye za mituwalite n'abayoboke b'abapasitori rero tujya mvuga utundi rero abapasitori iyo babona aya macakubiri akomeza kuba gutya ntibacahe ntibashyiremo ukuboko kwabo kugira ngo biyame bino bintu bagaceceka bakabirebera mu by'ukuri nge mbona rero bituganisha mu gutsindwa ku rugamba bizatugora kurwana intambara tukayitsinda tukagira amahoro tubifite aya macakubiri urugamba ruzatsinda cyane kurusoza bizatugora kandi kubera kutumva nyine kubera gutandukana kubera amacakubiri k'ibintu ubona aho abantu basigaye bagaragaranatukana ibyo byose ni intege nke ni ukutagira umurongo ni ukurindagira mu butane niko tumeze urakoze cyane ubu nyine ni iyihe nama wowe cyangwa se wahereza abasore ikihe cyerekezo bitewe n'uko ubona situasiyo ihari urakoze cyane reka wenda mvuge nk'abasore barimo ni Nairobi bino bintu biri kugenda bibaho njyewe ntabwo nashyigikira uruhande rumwe ngo mvuge ngo nibagende bahangane ngo nibagende bakomere ngo babagabo ngo bahangane ngo ikivuke ngo cove nasaba abasore bari muri Kenya ruriya ruzinduko rwa Siberika na bariya abasore bandi uruzinduko rwigenga ariko Siberika abongabo ngo ni abasore ba Siberika nta basore bari bahari ba Siberika ni ukuvuga ko hari abasore bari bavuze ati habe abasore b'abanyamurenge muri Kenya ushobora kuba babarizwa muri Siberika ariko hari abasore ariko makuru twagiye tubona nta basore ba Siberika bari bahari niko nabonye babisobanura ejo bundi bonyine bari abayobozi niba ari komisiyo yabo bashizeho baravugasita bavuga ko iyo guha mugani bavuze ko nta buyobozi bw'uruziriko ruhaba ariko nubwo abasore bose bo muri Kenya babarizwa muri Siberika niko babisobanuye nubwo batishyiriyeho inzego zabo z'ubuyobozi ariko muri ibi bihari bagende bicarane n'abariya ba emizo n'abariya bose ba garasi na ba mwarimu nibagende bicarane n'abagasito baganire bareke ikiburi bagirire impuhwe akarere n'abanyamurenge n'ibibazo turimo bicare barebe kitagenda bagikemure niki baba barwanda niba ari umuyobozi hari ikibazo wenda abantu batoca ku ruhande bakavuga ati bitewe n'ikiganiro Galas yakoze cyangwa se n'imitekerereze ya Galas ahavuye i Kinshasa akavuga ko yafashijwe na Rutikanga kumutabariza noneho bumva iyo myumvire
bakumva ko ari nka virusi itogera mu bandi basore kaba boshingira kuri ico kintu cyo kuvuga ati akuvuga ngo mwiyunge nabariya ahubwo ni mugende bakora kwabo namwe mukora kwanyu ariko bitewe n'ibitekerezo bari kubona muri bamwe bashobora guhindura abandi icyo wowe ukivuga hiki nzozo se ni ne nama futi none se garasi kutabariza garasi n'icaha n'ibindi bari yenze ngo gumi kimwe cyasa afire yo kuko yivugiye wenyine kuko ari mukaga ari mu bibazo bikomeye ibyo nama ako nyuma yo kuvuga ati agiye bagiye kuzoshira abasore hamwe abantu bashobora guhita bumva ati agiye kubashiramo ya myumvire yiwe bakavuga ati aho bamure n'abariya kuko banakoze n'inama barahura bariya bamwarimu n'abanyizo n'abagasto ngo baganire kugira ngo bakoreramo nk'abasore b'abanyamurenge ariko ibyabashije kuvamo nuko bavuze ati bamwe bagende bakora ukwabo abandi bakora ukwabo aho rero umuntu so yoshingira avuga ati kabaranga ko imyumvira y'abasore runaka yinjira mu bandi basore nibatuze rero nibatuze bari kintambara uko ejo bonde nabonye bashiraho urubuga rw'abasore kandi ngo mare urebe bafata abasore bari yanyine barimo ba gasto irungana na bamwarimu bose bari bazabirwa baterana amagambo nje narababwiye ndabwira ati sasa murateza akavuga nimufate runo rubuga abantu kuko bari abamwarimu basobanuye ko rwa rubuga ari ubwo gutegura igiterane uranyuma no ndababwiye ati ngiriye mwavuze ngo urubuga nubwo gutegura igiterane nabonye mwarabiye osije kabisa ibintu ndi mukubona mukubwira ahangaha byo gutukana n'ibindi muzabireke muzofata aba bantu batabashyigikiye mubakureho baje kuri urwo rubuga rwabo ko gukiza mwavuze ngo muzagira nani zibiri ariko kugira ngo abantu bagire amahoro abantu bagire discipline abantu baganire neza tubirega n'icyo tubafasha bazobafasha muhabwa mu bitekerezo cyangwa mu bikorwa nuko nje nari nabagiriye inama ariko mbona bazama abantu n'ijugujugu niko ubabwiye ngo nibareke kugira ku muterano amagambo ntiwo kuwe ariko mu by'ukuri nta mu gihe bafashe gutyo nibatuze rero bamwe bakora ibyabo abandi bakora ibyabo ntibagire abarwanyije abandi ikibazo nuko birirwa baje ku masoko bakaja kurwanya bariya basore uko sinzi ibyo babasobanura mu gihe bicaranye bakananirana bakavuga ngo bagende bakore ibyabo ariko barangiza bakaja ku masoko media bakaja kubatuka no kubasebya no kurwanya ibikorwa byabo ntabwo ari byo hari ikintu twebwe wenda bamaze kugera hano cyangwa se n'abandi n'amakuru ubu nyine ushobora kumenya ibintu bibera muri Congo wibereye hano haba hariho tubona no mu parlement aho abantu bakora debate ku byo batumva kimwe ariko twebwe debate akaba ari ikintu cyangwa se kuba ngo abantu abafite imyumvire runaka n'abafite imyumvire runaka bahure baganire bahurize hamwe ariko iki kintu tukagifata nk'aho ari umwanzi ubona rero igisubizo kizava hehe nimba iyo nzira yo kuvuga ngo abantu baganire bafite imyumvire itandukanye ari ikintu kitobaho ubwo ngubwo amakirira azava ni ikibazo gikomeye iragoye abamambure dufite virusi ikomeye iturimo y'amacakubiri yo kutumva bakarumva abantu bamwe bavuga ko kumva ibintu kimwe bigoye wa mugani abe n'umugore n'umugabo mubanye mu nzu arigihe mutaza mwumva ibintu kimwe ariko mugakundana kandi mukabana urugo mukagubaka kandi mutanumva ibintu kimwe umugabo izanumva umugabo umwe ngo yari kumwe n'umugore yaharayiborosa umugore aramukandira korogate gutya none ngo mukandi sinzi niba arakanda haruguru akanda nawe abona korogate akunganda na none ngo kujya akanda korogate umugabo arambwira ati ukubaye kurakanda ngo niko baza bakanda korogate baza bahera hano umugore nawe ngo yebahera aha ngaha umugabo amukubita urusha urumva nk'icyo kintu ni urugero nguhaye muzamubana mu nzu mukihanganirana n'umugore n'abana ariko mutumva ibintu ariko mukabyihanganira niko abanyamurenge twakagombye kubana twese
niko twakagombye kubana iyi minjyane yo kuvuga ngo njewe ndi mahoro umuntu wa mitualite ni satani ni adui ntakunda ubwoko njewe ndi mitualite umuntu muri mahoro ni FCD ni FPR ibyo ngibyo nta kibazo ibyo bintu byose tugomba kubivamo kuko twese turacyafite agaciro n'izina umunyamurenge uko twakwitwa kose ariko twese turi abanyamurenge kandi turavukana rero uja kwita uwaba ngo nyaduyi ngo ni gito ngo yagiye muri mitualite ngo yagiye muri mahoro mbe mbona atari byiza ni ukudanganyika uwo muntu afite virusi ararwaye abagomba kureka ibyo bintu yego shinga ari wowe muyobozi wa kominote iri muri Kenya uhakurikirana situation imeze kuriya iki kibazo ari nkawo wocitwaramo gute ari nkawo muyobozi ufite ubushobozi wabigenza gute murakoze cyane njewe ari nje nka muyobozi ari nje muyobozi wa hariya muri Kenya uha ureba bino bintu bano basore barimo nje nubahamagara bose nkabikyaza nkababaza ibitekerezo byabo nkumva izo bashaka narangiza kabikemura hari ikiza kinanirana mu bagabo nkabikemura kuko abagabo bose bari hariya abantu bafite komite ingana kuriya sinzi ikibazo cy'abasore uruziko rw'abanyamurenge tubananira gukemura bakigizemo uruhare kandi bakigizemo ishaka kanabababaza bafite uburenganzira bwo gucaha bariya abasore no kubigisha mu buryo bwiza babubashe kandi bakavuga ariko bari kuma gucumiriza abantu abandi bicariye hariya abasore bagenda bamaranira kuri media ubuyobozi bwicaye hariya ntacu budabukemure kiriya kibazo cy'ubuzima kuko niba urubyiruko rwinjiwemo ikintu nubwo tube twinjiwe ahantu habi cyane hakomeye niyo mpamvu ababyeyi bagomba guhaguruka iyo akaza bareba ngo bagume baseke ku mbuga babone urubyiruko rwa ruguma gusambaguruka ngo bagume baseke ngo bacumite ngo bafane ngo baca oya imbaraga z'urubyiruko iyo zitatanye izo nakubwiye ngo tube twashize tube twarangiye rero mbaye ndi umuyobozi nta kindi nakora nakihutiraho guhagarika ariya makimbirane bariya abasore nkabahuza nkabagira umwe cyangwa nkabakorera icyo bifuza tukabikora mu buryo bwiza urakoze cyane hari ikintu ubu nyine kitari cyiza aho bigeze aho abantu bahimba ama audio kugira ngo berekane ko bano bari gukoreshwa n'aba ngaba ari ibihimbano nk'abantu batekereza nk'icyo kintu bakicara bagapanga icyo kintu ndetse bageze naho bagurira bamwe bahereza bamwe amafaranga ati kimwemere guhura n'aba cyangwa se ibingibi ibyo bintu shinga bigayitse gutyo abantu bari kubikora n'abari kubyumva gira icyo babwira urakoze cyane ibyo bintu twirirwa tubibona byatubabaje nabonye rodiyo yayica ku mbuga y'umugabo bita Filimoni n'umupasitori ndamuzi ndetse na perezida wa ndabaramiye natangaye kandi birambabaza njyewe mariko niyo wantangaje uriya umuyobozi ufatiye ariko umuntu yazavugana n'uwabo kandi bishoboke ko baziranye n'uwabo cyane bashobora kuba bakorana kubabona umbese amubwira ngo sindaguhemukira kandi nawe nturangambanira ntabwo sindakugambanira muri make bivuga ko ari diru bahuriyemo ariko ibyo sibyo ntindaho ntabimenyetso mbifitiye ariko navuga ko biriya bintu mu by'ukuri numvaga bavuga ngo abantu bahabwa amafaranga ngo bakore ikintu runaka bakagikora aje nkabisuzugura ariko mu bice filimoni yabisobanuye
kandi we yaradushyigemereye rwose n'umukene ngo nirira ariko ntabwo ndaruzi no izo bintu uwo mwuka n'abari abantu yavuze biyoberanya bakavuga amazina y'abandi bantu umuntu akaja kuri telefone agahamagara umuntu muri Nairobi cyangwa mu Bugande cyangwa mu Burundi akazina y'undi muntu akagambana n'undi muntu nka biriya bintu bumvise Filimoni yavuze n'ibintu biteye isoni n'ibintu biteye agahinda biriya bintu bigomba guhagarara rwose bigomba guhagarara kandi abanyamurenge bakabihagurukamo ntaho ntacyo bidufasha ntacyo bitungura nta n'icyo bitwubaka kugira ngo ufate amafaranga ugende bagukoreshe bagukoreshe kuvuga ibinyoma numva ko abantu bagomba kubifura bakarwanya ibyo bikorwa kandi niba ari uwabikoze umuntu akaza akabivuga noneho umutwe tukawamagana ugashira iyo n'indi nzira nayo yo kuduteza ibibazo yo gukomeza kuducamo ariko nibibi ntabwo ari byiza. Urakoze cyane. Reka rero tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu tugerageza kwihuta ku bw'impamvu z'umwanya nkawuhaye ubona situasiyo ihari abantu boyitwaramo gute ino situasiyo igisubizo cova hehe nta handi igisubizo kiva abantu n'ubura bakaganira njyewe ndagiye no kera aho no kumva ko bari cyumva n'iki ari sinzi ko bitabaranze cyakuri nizi ko natubinga abaza amahanga wenda zikakimura kino kiba hari ibibazo bagomba mu bintu uramo nabantu ku intambara twese yatugizeho ingaruka imurenge ariko abantu bakamaranira ku ntambara twateye twadukorerwa jenoside twatwikwa kuko azabivuga ariko twarangiza twaza tukamarana hari ikintu gihari kiza gituma abantu batumvikana ariko icyo nabwira abanyamurenge mu by'ukuri no gukomeza gushaka ubumwe no gushyiramo imbaraga rwose twavuze byinshi ntako tutazi ariko ibyo tuvuga byose tuba tubivuga tuganisha ku bumwe n'amahoro no kubana neza nk'uko twahoze nk'umurage twasubiye na basogokuru. Murakoze. Ngawe ba kuduhereza inzira twongera mubwira ngo dushake ubumwe mu gihe wenda bamwe bavuga ati biyoruganize bahure baganire bakamaganwa ubwo ni iyihe nzira rero wewe wabona two yindi twocamo? Nta yindi nzira muze mbona ntayo none se nkubwire ngo twaca mwihe yindi nta kuntu abantu baza bahura bataganira twahura se twahura tutaganiriye ntibishoboka abanyamurenge bakeneye kuganirirwa dukeneye gutumira abanyamurenge iyo bari bahagaze bari bakoze nkakujya baza bakora bagahurira mu masiteti bakaja mu bisirimba kuja mu yunda kuja kuririmba n'ibindi abanyamurenge bagomba kuza bahunga bagakora ibiteganyo byo kuganira batabogama bagatumira abasaza turacyafite abasaza b'imfura kuri batabogama bakicaza abanyamurenge za Amerika aho bageze hose bakabwira abantu ubumwe bwatuntu bwari bwiza ukuntu twari beza tugira ubumwe ariko dore ukuntu twangaye dore ukuntu tusigaye twarabaye kubera kutagira ubumwe twaratatanye mu mahanga kandi niyo twagiye nta n'icyo twatukora n'ukwirirwa tumarana gusa ibyo bintu rero tugomba kubihagarika tukabireka tugashaka indi nzira y'ibiganiro kugira ngo dukomeze tuganire turebe ko Imana tugarura ubumwe bwacu. Urakoze cyane. Reka rero dusoze ikiganiro cyacu tugushimira kuba witabuze Imwera TV. Ahaba hari ikibazo ntakubajije, ahaba hari inama ufite cyangwa se haba hari n'ubutumwa ufite wifuza kugeza ku badukurikiye. Kangweze uyu mwanya dusoze ikiganiro. Ngo ntarindi jambo ufite no kugushimira. Turabashimiye ku butumire bwanyu. Kizere mato bya to gutanga ibitekerezo byacu. Ari mu cyiciro turahari kubwanyu ni mudukenera muzongera mudutumire. Turabashimiye cyane. Urakoze cyane. Natwe twa tugushimiye Kimwera TV kuba witabiriye ubutumire bwacu. Kandi tunagushimira nishaka n'ibitekerezo ugenda ugaragaza ku mbuga zitandukanye. Rero twa tugushimiye Kimwera TV. Ubwo nitugukenera turizera ko tuzakubona kandi Imana iguhe umugisha kuba watwitabye. Rero nshuti bavandimwe rero nasoje ikiganiro cyacu tubashimiye mu mwabanye natwe. Rero ikiganiro cyacu tugisoreje hano tubonane mu kiganiro cy'ubutaha. Bye bye.
Imuhira TV gihari ibyo ni izi nindi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongomani murenge ku mutima ndashaka money ibyo ubona si byo gukina